Sha, wambabariye. Kamare bambwira, sibyo? Ariko uzi ko Si turirimbana? Uriya mama wawe. Nyine turaririmbana, sibyo? Urumva? Se mama wawe Umva, yabifata? ndi umuyobozi wawe, sibyo? Shobora tukabikunda. Duhora tukubembereje gutya, tukambakambe kugira ngo dukunde tube muri iyi nzu. Iyi nzu nayisohokamo nkabona indi, ariko utasuzuguye n'undi munsi. Njyewe dirigeant wa korali. Nanjye w'umuririmbyi. Njye dirigeant wa korali, nawe umuririmbyi, twateranye inda. Iriya mbwa Karake. Karake, Karake, umuhungu wa Mariyamu. Ariko nawe jya ureka gukomeza ibintu. Ese kuba wavuye Komeza ibirego. Ese wavuye ahangaha ni ikibazo? Usazi umutwe wawe. Oya, kuba wavuye ahangaha urumva ari ikibazo? Atari ikibazo, ntabwo gutwite. Gake, ntabwo gutwite. Hasi. Ntundakaze. Niba ari nawe wayiguteye, ugende mubivugane. Njye nibereye mu bibazo by'ubwubatsi. Ahubwo haguruka, haguruka. Mudugu, ni uku. Haguruka. Ni ukuvuga ngo ni wowe ibibi byose biza, ni wowe bafata ku ngufu, ni wowe bafunga, ni wowe ibibi byose. Ni ukuvuga ngo ubwo se ni ibisirani byo mu muryango, ni wa muzimu watura wansi, n'ibi ni wowe bafata ku ngufu. Mbigiramo gute kwa nakubwiye ngo ariyo, ngo n'imyenda yiteye ipasi? Njyewe hari ikindi nigeze mvuga? Mvira mu rugo. Mama, wambabariye. Ndavuze ngo mvira mu rugo, nta soni ugira. Hanyuma kare ndashaka ibisobanuro by'akavuyo kaba kari hano, sibyo? Kuko ndabona ngiye kuba meze nk'ukorera umuryango w'iwanyu, siko bimeze? Ngaho uyu munsi ufite anniversaire, ejo ubundi wavutse ku itariki zingahe, ku buryo umunsi upanga anniversaire, ejo ugapanga indi, ejo bundi ugapanga indi, murumuna wawe yagira anniversaire bigakorerwa hano, ejo sorume wo kwa sekurume byo kwa kibintu bya ntazi byose bikaza kubera hano, kugira ngo gusa binyonge imitsi, binyonge imitsi. Nijoro twavuganye yuko aba bantu bose iwanyu baraye hano babyuka bagenda, ariko ndimo ndacaho bamwe nkakubitana nabo, umva induru zabo, urumva hirya no hino barimo baravuza induru wa. Byo urumva ku kavuyo nakavamo. We ziba, wowe ziba. Ugurijijwe n'iki noneho? Ugurijijwe n'iki? We navuze ngo ziba, ceceka. Noneho nk'uyu nguyu wese ushyanuka, ntiwambwiye ngo agiye kugusura ibyumweru 2, amazana amezi angahe? Agiye gutaha. Natahe nyine, reka mureke kumbangamira. Kamari, numvise ibyo wavuze n'uriya muhungu ufite akabebe mu nda. Ngo? Ndabibwira papa na mama. Umva nkubwire, funga umunwa nawudoda nkawudoda. Niba unzi neza, attention, numfatira n'ibibazo mfite. Do iriya makasa ahera urayizi, nakuzirika nkagenda nkayikugaburira. Sinjya mbura ibintu. Ndabibwira papa na mama Zibaho. bazakwica. He? Umva nkubwire, n'undi munsi singana nawe, singana nawe, ubyumve. Va imbere, va imbere, gira vuba. Kasaritse ndasenga mbura n'ibintu hejuru. Ariko se yawe. Umva riri. Oui. Umva nkubwire. Umva riri. Ukabyara wenda kwinginze. Warabyumvishe koko? Iyi narabyumvishije ngo uzakuramo ako kabebe. Umva, ntabwo nagakuramo. Kabebe se ntubizi ko nkakunda? Ntubizi ko nawe nkukunda? Ntabwo nagakuramo. Ahubwo wowe ceceka, ndaza kukugurira biswi ku muhanda. Uceceke, njye nzabyibwirira dada, sibyo? Sawa. Ngaho genda usanga abandi bantu. Ibi ngibi rero byose iyo biza kuba nibura mvuga ngo murimo murabihokeza, ariko harimo n'akana kanjye kabirya. Nakabaye ni nakubwiye ngo sibyo? Imana ko ariyo itanga umwana. Niyo itanga umwana. None se Imana yahaye abandi, wowe irakwima. Kandi abanyamafuti muhita, hari ukuntu umuntu avuga mugahita mutangira kwiruka ntugurijijwe n'ibyo, kuko ubizi kuri ingumba nyine birakurijije, kuko ubizi ubuzima wanjye geraho. Wowe ugomba no kumvira hano. Waje hano uvuga ko uzamara ibyumweru 2, none ugiye kumara amezi angahe? Nawe ntabwo ngushaka hano, kuko ibi byose ni nawe kabutera. Utaraza hano ntabwo waburaga ibirori by'urujijo. Siko bimeze? Ujye wihangana ube mu bashyitsi nta nubwo. Kamari, bite se ko njye utishimye, bimeze gute? Ubu si ibiryo by'abantu. Oya, ibyo nta kibazo. Ahubwo se nta kandi gahari? Karahari, humura, sibyo? Humura, nta kintu na kimwe utari bubone. Tuza urye witonze, humura, sibyo? Birahari, n'icyo kunywa kirahari. Naho urumva ushaka ko tugutekera iki? Ikijyanye n'ibiryo cyo reka reka. Ngo? Ubukereka izo biswi. Ahubwo se naribagirwa. Ese ko ndiwe ufite agahinda, bite? Mfite ibibazo. Mbwira mama, guteze amatwi. Nabizi uri inshuti yanjye. Wirira, wirira, abanza umbwira. Mbwira, humura. Nagize ikibazo, ntungamere inda. Arangije arayihakana. Kandi urabizi ibibazo nahuye nabyo. Ntwarinda ikavamo bikarangira bamfunze igihe cyose namaze muri gereza. Kandi ntabwo nshobora kongera gukora ikosa ryo gukuramo umwana wanjye. Oya, oya, oya. Ahubwo icyo nashakaga ni uko waba icumbi pe. Niyo yaba amezi angahe, 3 yonyine yaba ahagije neza. Nanjye nshaka waba unkoreye ni ukuri. None se papa w'umwana warabimubwiye? Papa w'umwana nabaye ntibimubwira, kubera ko yari umwadija wa korali. Nanjye nari umuririmbyi. Se wa mama wari umuririmbyi? Nari narakira agakiza, bya bindi byose narabivuyemo. Ubwo rero birangira ahise ambwira ngo nta kuntu ngo dushobora kubonana rimwe gusa ngo ahita antera. Noneho mbibwiye iwabo barambwira ngo ukuntu n'ubundi nari nsanzwe meze, ngo niki kibemeza ko ari umuhungu wabo wanteye. Mfashe wirira, wirira, sibyo? Uceceka nkubwire, sibyo? Ihangane, sibyo? Banza uceceke nkubwire. Chérie, Ni bite? ni fresh. Ni beza. Nta kibazo. Ukumbuye. Ushobora? Nanjye ni uko. Amakuru si yameze? Amakuru ni meza pe. Ameze neza. Arakomeye, nta kibazo. Mbwiye pe, naje mu kazi nyine, nayo tukihuta. Yego. Hashe cyane nyine ngira ngo mbwire. Nashakaga ko nyine uzajya nashaka gusohokana, ariko nashaka tuzagera mu mutabizi. Ni ryari? Oya, ni muri ino minsi, ariko nyine ni surprise ko nta nuko bituma nzimura. Ndashaka kuzakora ino surprise. Aho mu rwego rw'umwana wese basi. Oya, nakubwira. Ese surprise wabwiye uyikora utambwiye ko? Ni uko nari mbizi ko biza kuzakugorana kugira ngo uve hano mu rugo. Niyo mpamvu. Ariko wabimbwira nyine basi ukambwira gatoya. Gatoya. Hagati nyine kukubwira ni uko tuzamarayo iminsi myinshi, ugomba kutabibwira ngo nta kindi. Nshaka guhita kubikubwira. Ya, nta kibazo. Uzaza se? Aka gato basi basi gato gato. Mubwire iki? Nyine mbwira hariho tu Oya, basi. ntabwo nabikubwira. Nose ntibikubwira ngo biba bikibaye Oya nyine si surprise. Wenda wambwira nk'agace basi, ariko wenda Okay, agace ni uko uzamarayo icyumweru. Ako Icyumweru niko gace. Ibi ntabyo. Oya, ntabwo nabikubwiye sinabikubwira. Okay, nta kibazo, ndakwizeye, sibyo? Okay, uzi kugira ngo ko muzajya mu butumwa bw'akazi kugira ngo utazajya kumubona nyine like aguhamagara nyine bafite impungenge. Nta kibazo. Sibyo? You promise? Ikindi kandi tuzamubwire yuko ari tuzajyana kubera ko nyina mama ntabwo tumeranye neza, sibyo? Nta kibazo rwose, nzabikora. Promise? Yes. Deal? Yeah. Yeah. Bye baby, ngaho ngwino umperekeze. Thank you baby. Ese chérie, umukobwa usobanurizwa n'iki? Chérie. Mwicare nabi ahubwo. Twari dukumburanye chérie, twari dukumburanye bw'abakumbuzi. Hey. Ntacyo. Niko. Twari mukumburanye nicyo kiri kumuriza. Twari dukumburanye, nari naramubuze nawe yari yarambuze. Ariko chérie afite ikibazo. Afite ikibazo? Ahubwo se yitwa nde mbere uko agira ikibazo? Yitwa Kamariza, ni inshuti yanjye, ni imfubyi. Ndabona ari n'umwana mwiza rwose. Ni umwana mwiza. Ariko afite ikibazo cy'icyumba aho kuba. Ikibazo cy'iki? Cy'aho kuba. None ukagira ngo? Chérie ntabwo twamucumbikira basi iminsi mikeya. Ariko chérie. Urongeye bya bintu byawe. Chérie. Ubu koko urongeye? Ubu koko uyu mwana w'umukobwa azajya arara. Kandi wa mugore uzamurira ishyano. Chérie wakwihangana koko ukambabarira. Chérie. Chérie wagiye. Njye nihangana ibintu uba umbwira uba wumva bifite ishingiro wowe. Cyera ko wari umuntu mwiza. Bajyana. Uri umugabo mwiza ugira. None se ubundi nabaye mubi? Ko wahindutse wahinduwe n'iki? Ayikirashyo. Mbwira ariko urambwira icyo we ikibazo cya mbere n'abantu biwanyu noneho nabo ubwanyu urabizi yuko amaniveriseri adashira, abashyitsi badashira. Nyine ndabyumva ariko jya ubanza ureke tubanze twumvikane tuganire uretse kuba wivumbuka. Umva nkubwire Claire. Umva chérie mbabaye. Oya oya. Umuntu noneho ntazi umbwira ngo ni inshuti yawe. Waretse tukamuzamutse n'umujinya uzamutse. Ariko ntukazajya unkubirana. Ntabwo ari ukugukubirana kuko wajya ukorera umugisha. Mva mbese. Utangiye ngo njye nkorera umugisha kugira ngo nyine butangire unyereke yuko reka nkubwire rero utazakomeza kuvuga ngo ndi mubi, sibyo? Uyu mushyitsi wawe ararira ijoro ejo azongere kuryama nabanje kuvugana nawe byasobanutse. Kamari, none se kuba wigungiye hano wenyine? Ikibazo ndi kureba televiziyo. Utashyizemo volume. Akubwiza ko n'abanguri beza ntarakwitegereza nyabo ukuntu uteye. Ndetse niko abandi badateye. Ndi mwiza kurusha umugore wawe. Ntabwo Ntabwo ari byo mvuze, ariko pe uteye ubusambo. Nanjye kubera ko ngira ikinyabupfura nyine, urumva, nivugiraga. Nta kibazo, kuko kuganira bibaho. Nanjye nambara udushati wagira ngo ni utw'abana bato. Iyo nicayeho hari ukuntu tuniga imikandara ikagenda aho ubundi gutya, nibwo umuntu aba ahumetse. None se ariko wazampaye nimero yawe, hanyuma nyine? Wajya umbwira iki ko mba ndi hano? Oya, hari igihe madamu buriya agira défaut, agira amazinda. Buriya nubwo mwabanye ariko agira amazinda, ushobora kumuhamagara nk'inshuro 10 ntanyitabe. Ubu ntayaba afite. Oya, binari aho wava, ahubwo buriya nawe akunda amafilime abahuze, ukanamira. Rero umuntu uba mu rugo hari igihe azajya amugutumaho mu gihe antengushye gutyo. Njye rero buriya reka nkubwize ukuri. Ariko gutya iyo basokoje gutya nibyo bita uruhanika. Ntabwo mbizi, napfuye gusakuza gusa. Nawe wajya umusokoreza gutya, siko mbona ari byiza ngaha gutya. Buriya se yaba atabizi? Ahubwo nawe na telefone mfite, ngira ngo ibibazo nari mfite arabikubwira, byarangiye gusimbisha telefone kugira ngo mutege. Ubu nta telefone mfite, ariko nta n'icyo binantwaye. Sky, bite? Ni byiza mbese. Amakuru? Abantu urakeye. Aha, kurusha koko. Kumara ufite wambwira umwana usigaye umeze neza muri iyi minsi, ariko Reka, reka, reka. So wifashe neza none uri aho tu. Nazabuza menshi. Uretse ntaribagirwa gato, tutajya mu biganiro haza kwibagirwa. Mbwira, ni ibiki ndi kumva hano hanze? Niko ibyo ndi kumva ngo Karake yateye inda Kamariza, nibyo cyane? Kubaraye. Nese abakuru bakuye baraye. Uribwe ko Karake ari umuntu hano utamuzi. Ibyo bintu byakora. Byakora. Bikuye. Se ko ari umurokore bivuze ko ari umurokore imashini idakora? Mutese nk'icyo kibazo singenda bimwe bizi nige moteri yanjye uyu mwanya kwita rero kujya hano mu rugo. Uyu mwanya nzangira pe. Nyamara muranyuma amakuru kandi ndabizi ko uyafite. Nta makuru mfite pe. Nta makuru mfite, niga natwe turi mu byacu. Sawa, ukambwira ndakugura noneho, Jameson. Oya. Wallahi ndabikugura. Ntirimo kongera koko. Ntabwo ndi umva, ndava ahangaha 40,000 biguhaye mu ntoki. By'ukuri, by'ukuri? Ni ukuri. Sha, amakuru ndayafite ngo ararenze nawe wumvise. Babarira. Ndayafite. Umva, nanjye 40 uyambaza ndatanyaguhera. Sha, amakuru. Mbwira, byageze gute? Ye, nyine umuntu Kamariza ukuntu igikorwa ari cyiza ukibona. Kagira inkuru. Cyiza giteye neza ukibona. Si bimwe uvuga ngo nanjye zakizo nabo barakore. Mbega barakore bubu we. Uzi ibyabo? Mbwira, ndi gukumva. Uzi ko grand wanjye burya ntabwo yoroshye. Ntabwo yoroshye pe. Mbega ukuntu yifatiye umwana mwiza, uzi uriya mwana wari yanjye Kamariza. Nuko nyine akoze amabi kenshi. Gusa muri kera akuremo inda. Ariko baramwifuza hano we. Ni mwiza, uramubona? Iyo nama bamwifuza na grand wanjye yari arimo we. Yaramutagatinze. Uvuze ko ari na mwiza. Ariko ntabwo nakubona ari mubi. Ariko se ari mubi? Nyine uba uri mwiza warenze. Urabona wakeye cyane Kigali. Ese koko wagiye gufata grand wanjye mushaka iki? Jye nabuze. Uri sérieux? Bararyamana? Aha. Nako uretse naka kuryamana, ngo yamufashe ku ngufu? Yarabikoze da. Yarabikoze, umva. Rega kijya cyane cyane mu kibuko nyine. N'abarokore nabone nyine barabyumva nawe. Muba mwifuza rero nawe yararimo. Ubwo rero amakuru nguhaye. Mwita kana kubere yanjye. Yashyire hamwe. Uri sure amakuru mpaye? Ni shope. Nikirenzeho rero ndumva ngo ninda yagiyemo da. Kata kagiyemo. Yes. Ntacyo. 40 zanjye ndabonana n'imbwa hari. Cyane cyane yavuga. Aze yazanye. Jack yakirangije pe. Oya, ndakugurira indi kugira ngo nzajya ngushaka kubona. Ubwo navuga ko yavuye he? Ese wavuga ko ari nyuma gusa? Arabizi ko nta mafaranga mfite. Utu tuntu harya nitwo bita Ngaho. Rwose ateye akabari ndakubeshye, mbona buze amahoro. Amahoro kubera ndimo hano se? Oya. Ne kubica hirya no hino niraza i Nyanza bimwe by'abantu batazi kwivugira bya cyagishwe pe, tumva wagira ngo icyo sibyo, aho nyine ukanyegera ukagera nka gutya ukayahumura. Maze ufite umubiri rero, ubwo iyo abandi bimeze nk'ibike wowe wagira ngo ni nk'akanyange uri gukora kuri ya mabuye. Oya, Ese ubwo nibwo aje kutubona mwasoranye iki? Buriya nibagiye nko ku isoko ntaza nuna nawe ni umuzubazi rwose, mbabarira wenda ugere gutya rimwe ngo Ndababonye kabisa, sibwo nta soni waba ufite kabone nawe. Agize ateze ngo agize ate? Ariko akana kambaye Aya wiza ushaka barabuze umuntu n'umwe ugucumbikira nuko uri gusenya ingo z'abandi. Gusa agize ate kuba yarambwiye ngo iyi shati hano igerayo, igerayo, igerayo. Hasi uyu mugorera kabari ubwo nta soni ufite akugize butari kabari. Njyewe ntabwo ibintu nagira nagukundaga gusa uri muri akusengwa warutse undi mwana igerayo. Kuba mbwiye ngo ishati nambaye ngo irihinahinnye akajya kuyigorora, ubwo urukundo nakweretse none uri ikirura. Njyewe nyakubuje ntabwo nagufata nka murumuna wawe. Kamari out. Nona ugiye kumuhora ubusa mbare kabiri, ugiye kumuhora ubusa yari kujugunyira hariya hanze, gira vuba. Ase sheri akoze iki koko? Kamari haguruka, gira vuba, uru ni urugo rwanjye. Sheri ubwo wowe wihagurukirize, wakwicaye tukaganira. Sheri waretse tukaganira. Oya, waretse ibi bintu tukabiganiraho.